Hanze aha ngaha mu buzima bwacu bwa buri munsi tubona abantu benshi bagenda batwereka ko baturusha ubwenge. Ikaze ku Mubyeyi Magazine, aho tubagezaho inkuru nyinshi zitandukanye zibafasha kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hanyu heza. Niba uri mushya hano turakwakiriye. Njye nibahezi Umutesi Lydia. Niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku Mubyeyi Magazine. Muri aka kanya rero tugiye kuganira turebere hamwe abantu batatu ukwiriye gukunda mu buzima bwawe. Abantu batatu. Aba bantu batatu rero ni abahe? Umuntu wa mbere ni umuntu ugukosora. Hari ibintu dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi ugasanga aho twakosheje, ugasanga aho twabikoze nabi, mbese ugasanga hari aho twakishe. Hanyuma rero mu bantu tugenda duhura nabo, mu bantu badukikije, mu bantu batwitaho, mu bantu badukunda, ugasanga umuntu arakubwira ati hari aho wakosheje, wagize gutya, ati hari aho wabikoze nabi, wakora gutya. Urugero rero rwa hafi, hari video nigeze gukora, hanyuma rero inzugi zirasakuza. Umuntu yafunguye urugi nyine ndi gukora video, hanyuma nyine rurakaka kwa kundi kiki, ufungura urugi nyine ukumva rukijwigira. Video mwarayirebye rwose ndabashimiye. Hanyuma rero umucuti umwe gutya arambwira ati umva kano ka video nakabonye kari keza, atari ko buriya inzugi zasakuje. Ati hari ukuntu wabigenza kugira ngo inzugi bajye bazifungura muri silencieux, hanyuma rero ushaka kwinjira, ushaka gusohoka ntibyumvikane muri video yawe. Ati ukuntu wabigenza rero washyiramo amavuta. Washyiramo amavuta ariya y'ubuto yo gutekesha cyangwa se amavuta ya fili. Hari n'andi mavuta bakoresha aba mu gacupa k'umuhondo afite n'agapfundikizo k'umutuku. Ati wabikoresha rwose, hanyuma rero inzugi zawe ntizongere kujenana, hanyuma inzugi zawe ntizongere gusakuza kuko nyine nta mavuta barimo. Ni ukuri yabimbwiye neza, yabimbwiye nta kibazo, arabimbwira kandi nanjye ndabyumva, mpita nibuka ko kuko ari byo ko zisakuza. Hanyuma rero umuntu nk'uwo gukosora, umuntu nk'uwo gufasha kugira ngo utere imbere, ntacyo wamunganya, ugomba kumukunda, si byo? Katumurabi. Hanyuma rero undi muntu ako iki kintu uza nakibonye kano gashora umva bya bintu byo kwambara kwifubika ibitenge mu nzu muri salo, ibintu byo kwifubika ibintu ubona nyine bidasobanutse mu rugo, ntimuzongere. Nubona ubushobozi, nushyiramo ubushake, aka kantu wakabona. Wakabona rwose aka kasharpe ko muri salo, aka kantu wakwifuye kuri muri salo hakonje. Umva. Urabona ko ari keza. Ni keza cyane. Ndabashyiraho nimero y'ahantu nakaguze, hanyuma rero namwe muzagende mwirebere. Umuntu wa kabiri rero twe tugiye kureba ni umuntu ukwereka ko akurusha ubwenge. Hanze aha ngaha mu buzima bwacu bwa buri munsi tubona abantu benshi bagenda batwereka ko baturusha ubwenge. Ugasanga umuntu akubwiye ati ntugakore iki n'iki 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 bitewe n'aho muhuriye. Hanyuma nka nyuma y'iminsi, nyuma y'imyaka, nyuma y'igihe kingana gute, ugasanga waragikoze ariko ashatse kukwereka ko ari yindi option, ashatse kukwereka ko ari ubundi buryo bwiza, ashatse kukwereka ko we nta kibazo abikoze cyangwa wagize indi kesi abikoramo. Mu buzima bwacu bwa buri munsi duhura n'abantu benshi benshi cyane bameze gutyo. Baba ari abantu tuvukana, abavandimwe, baba ari abantu dukorana, baba ari abantu duturanye, baba ari abantu dusengana, turirimbana, dukorana siporo, umva aba ahantu abantu bose bahora baba bakagira
ntihaburamo babandi bagenda bakoreka yuko bakurusha ubwenge, bakurusha gutekereza, bakurusha kureba kure cyangwa se bakurusha gukora ibintu neza. Rero uwo muntu ugomba kumukunda kuko abakwigishije kuyakanura, abakwigishije kumumenya, mbese abakwiyeretse kandi abaguhaye ubundi bumenyi utaruzi bwo kugenda gahoro, kugenda ugabanya gake gakeya, ukagenda woroshya ibintu, ukagenda uvuga uti nimpa ndagira ahangaha biragenda gutya, nintaka ndagira aha biragenda gutya, mbese akagufasha kumenya guhitamo icyo uvuga, akagufasha kumenya guhitamo icyo ukora. Umuntu nk'uwo nguwo rero ugomba kumukunda mu buzima bwawe kuko atuma uva mu bitotsi ugakanguka. Kanagira nsomeho. Undi muntu wa gatatu rero ni umuntu ukwereka ko hari limite, hari limite mu buzima, hari limite mu buzima bwe. Akakubwira ati iki ngiki ntabwo ugomba kukirengaho mu buzima bwanjye, ugasanga wenda hari ukuntu muziranye, hari ukuntu mumenyeranye, hari ukuntu mbese mwari musanzwe mubana, ariko wagira nk'ikintu mubaza akakwihorera, wamubwira nka gahunda tudufate gahunda iyi n'iyi n'iki, nta bintu byinshi akubwiye, atakubwiye hoya, atakubwiye yego ngo azabyice hoya. Umuntu nk'uwo nguwo uzamukunde kuko akubwira ati gasopo, akubwira ati atansiyo, ahangaha ntabwo ugomba kuharenga, ahangaha hameze gutya ntabwo ugomba kuharenga. Abo bantu rero duhura nabo mu buzima bwacu, duhura nabo mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho tuva tukagera, abadukikije, abo duhura nabo, mbese tugenda duhura nabo muri rusange. Fata umwanya wongere utekereze, uvuge uti ese abankikije ko harimo babiri ndi kubona babitekereje babinkoze gutya, ese ubu mbigenze nte? Ko ugomba kubigenza rero ni ukubakunda kuko baragufashije, bakoretse ko hari limite utagomba kurenga. Abo bantu batatu rero mu buzima bwawe, niba ubasha kubamenya, niba ubasha guhita ubabona aho ugenda unyura, mu bigukikije, mu byo ukora bya buri munsi, uhagaze neza, uhagaze neza kuko bizagufasha kubaho neza, bizagufasha kubaho ufite amakenga, bizagufasha kubaho nta muntu urakarira, nta muntu wanze, nta muntu wishyizemo, kuko buri wese azaba yaragufashe kugenda ku murongo, azaba yaragufashije mbese kubaho neza. Hanyuma rero undi muntu wa gatatu, undi muntu wa kane tutiriwe tuvuga, mbese tutagomba gusiga tutavuze, ni wowe, ni wowe ubwawe, wowe ubwawe nawe ugomba kwikunda, nawe ubwawe ugomba kwiyakira ukuri. Wenda uvuga ibigambo byinshi hakagira abakwanga, wenda uvuga make hakagira abatakwishimira, wenda uraceceka burundu hakagira abatakudejera, wenda umva utuntu twinshi. Rero ugomba kwikunda ukuri, ugomba kwiyakira uko umeze, ariko nanone haba hari igishoboka kugihindura ukagihindura, haba hari igishoboka ko ugikosora ukagikosora, hanyuma ugashobora kubana neza na bari abantu batatu urushaho kubakunda, kandi nawe ariko urushaho kwikunda, sibyo? Okay, nawe rero reka tukurabire. Duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, tumenya abadukikije, twihanganira abadukikije, tubakunda kandi tububaha. Ibi ngibi bizadufasha kubaho neza mu buzima bwacu,
bizadufasha mu mitekerereze yacu, bizadufasha mu gutera imbere k'ubuzima bwacu, bizadufasha buri munsi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nimutara kwa subscribe, ndagusabye ubikore, ukore like, ukore share, hanyuma tugumane ku Mubyeyi Magazine. Murakoze cyane, nawe utaha. Bye!